Yesu ashimwe. Turasubiza mu izina rya Yesu. Twizeye ko iki cyumweru cyose cyarangiye Uwiteka yarabarinze yabanye namwe. Boro tukubona insengero zifungurwa, turashima Uwiteka. Reka tutatinze dusenge tutangire amateraniro yacu. Mana yacu, Mana mwiza, turashima izina ryawe, tukwaye ikiba nishimwe, tuzamuye ikibari wawe, ugira neza, ukome wambaye, ufatira ubuzima bwacu. Turashima izina ryawe Mwami. Turashima izina ryawe ijuru. Uyu mwanya turakuragije, ubane natwe, utuyobore, weshe icyubahiro Mwami. Mana, turifuza kumva ijwi ryawe, reka utuganirize, ureme kwizera imitima yacu. Hari ibintu byinshi cyane bituma tungabanya, ariko reka Mwami ureme kwizera imitima yacu, kwizera gushikame ku ijambo ryawe, kwizera gushikame ku byo watubwiye Mwami. Turagushima kuri umwanya mwiza, utugire neza, Umwuka Wera utuganirize. Ciye bugufi Mwami kugira ngo ugaragare, kandi icyubahiro cyose kigarukire mu izina rya Yesu Kristo Mana yacu. Amen. Amen. Uyu munsi turashaka kuvuga ikintu kimwe, uko biri kose izera Imana. Uko biri kose, uko bisa kose, whatever it looks, ça n'importe à quoi ça ressemble, izera Imana. Izera Imana, nukomeze kwizera ibyo uri kubona, ibyo bakubwiye, ariko izera Imana. Turi guca mu bintu bigoye cyane muri iyi minsi, confinement, bamwe bari gusubira muri lockdown, bamwe bari kuvamo, abandi bakavuga bimeze nabi, abandi ubuzima bwose, ariko ibintu byose nibyo bakubwira, nibyo ubona, nibyo wumva, bira byose, ariko reka dukomeze twizere Imana. Twizere Imana kuko Uwiteka ntabwo abeshya. Icyo Uwiteka yavuze, Uwiteka arabikora, kandi icyo Uwiteka asezeranye aragisohoza, kuko Uwiteka niyo munyakuri gusa, nawe ni munyakuri dufite usibye Uwiteka. Amen. Kandi Uwiteka ntabwo ni munyakuri gusa, ariko nawe ni munyembaraga. Ni munyembaraga, niyo ufite imbaraga. Nawe ufite imbaraga yo kurinda ubuzima bwawe usibye Uwiteka. Tudatinze reka dufate ijambo ry'Imana, dufate Bibiliya, Marko 11 murongo 22-24. Mark 11 verset 22 à 24. Yesu arabasubiza ati mwizere Imana. Yesu arabasubiza ati mwizere Imana. Amen. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira umusozi ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Nicyo gitumye mbabwira nti ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Amen. Amen. Cyane murongo 22 bavuga ngo Yesu arababwira ati mwizere Imana. Ibaze Yesu ari kubwira abigishwa, ari kumanuka, Yesu avuye ijambo ry'Imana yarashonje, avuye Betania, abona igiti, yegera igiti kiri kure. Ko Yesu ashonje yifuza kubona imbuto, agiye yegera igiti, asanga igiti gifite amababi meza, kirasa neza, kimeze neza, kirabyibushye, kimeze neza, ariko nta mbuto cyari gifite. Yesu arakivuma. Nyuma yo kivuma, agiye bagarutse, ukugaruka Petero arabwira Yesu, ariko ureba Mana, reba kiriya giti, usiko ibyo wavuze ni by'ukuri, kiriya giti cyaravumwe, kiriya giti nta mbuto gifite, kiriya giti cyumye. Yesu arabwira Petero, wizere Imana. Abwira abigishwa, arabasubira ngo mwizere Imana. Iri jambo ndayikunda, mwizere Imana. Mu Gifaransa, ayez foi en Dieu. Mu Cyongereza, have faith in God. Ni itegeko, mwizere Imana. Imana ntabwo bivuze ngo mwizere umuntu, Imana ntabwo bivuze ngo mwizere ibitekerezo byanyu, ntabwo bivuze ngo mwizere emotion, amarangamutima yawe, Imana ntabwo bivuze ngo wizere intuition zawe. Intuition nibyo nibwira ko byagenda neza. Imana bivuze ngo wizere intuition. Imana bivuze ngo wizere ababyeyi bawe, ariko Imana bivuze ngo wizere Imana. Wizere Imana. Wizere Imana. Impamvu ki tugomba kwizera Imana? Kuko mu kwizera Imana, nawe undi twakwizera usibye Uwiteka ushobora byose. Nawe undi twakwizera mu isi ufite imbaraga n'ubushobozi bwo guhindura ikintu icyo ari cyo cyose, ukura mu ntugu cyawe akakuzamura. Uwiteka afite imbaraga yo guhindura amateka yawe, akakukura ku cyawe akakucaza n'imikomangoma.
sorry, uwiteka afite imbaraga yo gufungura imiryango utizera kubona ubuzima bwawe. Uwiteka afite imbaraga yo gusohoza, yo kukuzanira ibyo warotaga ukabibonesha amaso yawe. Amina. Kuko uwiteka ni uwiteka waremye ijuru n'isi. Ndaniba ngo mwizere Imana. Ntabwo Yesu ababwiye ngo mwizere kanaka. Ntabwo Yesu ababwiye mwizere ubwenge bwanyu, mwizere strategy zanyu, mwizere ubwenge bwanyu, mwizere imbaraga zanyu. Mwizere Imana. Mugomba kwizera Imana. Nange uyu munsi nashaka kubwira, reka kwizera ikintu icyo ari cyo cyose. Izere Imana. Mu byo ucamo byose izere Imana. Umenye ko mu ijuru ari Imana. Mu byo ko bisa kose izere Imana. Ko biri kose izere Imana. Amina. Izere Imana. Hanyuma murongo 24 aravuga ibyo musaba byose bimenywe n'Uwiteka. Ibyo musaba byose. Ntabwo bavuze ngo ibintu bimwe na bimwe. Ntabwo bavuze ngo ibyo mushaka, ibyo musaba byose. Mu Gifaransa, tout ce que vous demanderez en priant, ibyo musenga, ibyo muzasaba byose mu gusenga. Tout ce, whatever you are going to pray, you are going to ask in prayers. Tout ce que vous demanderez en priant. Ntabwo bavuze ngo ibyo muze, tout ce que vous demanderez en parlant. Ntabwo bavuze ngo ibyo muzavuga, ibyo muzasaba byose mu kurira, ibyo muzasaba byose mu kuvuga, ibyo muzasaba byose mu kwiganyira en se plaignant. Tout ce que vous demanderez en se plaignant. Non. On ne dit pas tout ce que vous allez demander en parlant. Abantu bafite turavuga. Ntabwo dusenga. Ukasanga abantu bariganyira, ils se plaignent, les gens se plaignent. We are complaining. They don't say whatever you're going to ask in complaining, not complain. Ask in prayer. Amina. Tusabe mu masengesho. Ibyo muzasaba byose mu masengesho muzabihabwa. Ntabwo bavuze uzasaba mu kurira. Ararira, oya, abana bato bararira. Umwana muto ikikubwira ko ashonje sometimes kuko ntabwo azi kuvuga, ntabwo azi kusaba. Ararira. Igihe arize mama akamenya ko arashonje. Ariko ubu ngubu abakristo turiganyira cyane, ntabwo tukisenga. Turavuga cyane, ntabwo tukisenga. Amina. Turarira cyane, ntabwo tukisenga. Ariko ijambo ibyo muzasaba byose mu gusenga. Tufate umwanya gusenga. Tushaka Imana mu masengesho. Kuko mu urizera Imana, hanyuma ugasenga, uzabihabwa. Arrêtez de vous plaindre. Stop complaining. Tureke kwiganira. Oh la mugenda. Oh baraturwanya. Oya, stop complaining. Ahubwo tusenge. Abantu bakunda kuvuga cyane. Uri neza basenga kake. Basenga kake. Ariko tugira umwanya wo gusenga. Yohana 14 murongo wa 1. Ntimuhagarike imitima yanyu. Mwizere Imana nanjye munyizere. Amen. Ariya ni Yesu komeza kubwira abigishwa. Aga Thomas nabandi. Nimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere. Yesu arabwira ngo nimuhagarike imitima. Nimukire kibazo cyari cyo cyose. Que votre cœur ne se trouble point. Don't be troubled. Ariko mwizere Imana nanjye munyizere. Mwizere Imana. Yesu akomeje kuvuga mwizere Imana. Nyuma yo kwizera Imana nanjye munyizere. Kubera iki? Tangira kwanza avantura mbere ya byose wizere Imana. Mbere y'ikintu cyari cyose wizere Imana. Imana yadusaba kwizera Imana mbere na mbere. Kwizera Imana ni kwizera uwo utabona. Kuko nta muntu ubona Imana. Kwizera Imana ni kwizera uwo utabona. Kwizera ibitaboneka. Croire à l'invisible et non à une personne. C'est croire à l'impossible, à l'invisible. Croire à l'impossible, croire à l'invisible. Kurize bitabona. Ari byinshi bituma tutahagarika imitima yacu. Ari byinshi bituma tuhagarika imitima yacu. Ariko twizere Imana. Sinzi igituma umutima wahagara. Je ne sais pas ce qui te fait, qui trouble ton cœur. Mais reka wizere Imana. Imana ngo twizere Imana. Yesaya 16 murongo wa 3.
ugushikamijeho umutima uzamurinda ab'amahoro masa kuko akwiringiye. Amen. Amen. Uyu murongo ndawukunda cyane, ni umurongo Imana igiye mu kimwe yawumaye. Urabona ikindi gihe ukurikira amarangamutima yawe, ukurikiza ibyo bakubwiye, tu veux suivre, tu ne sais pas, tu es désemparé, you don't know, you are confused. Sometimes people, you can be confused, you will be confusion, you don't know what to do. Ariko reka kubwira, ushikamije umutima uzamurinda, ushikamije umutima uzamurinda. Abe amahoro masa koko akwiringiye. Mu Kifaransa, à celui qui est ferme des sentiments, tu assures la paix parce qu'il se confie en toi. À celui qui est ferme dans ses sentiments. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que mon sentiment ze amarangamutima yicariye arabitegetse kuko yizeye Imana. Igihe wizeye Imana, urizera Imana, nyuma amarangamutima yawe n'ibintu byose ubishira kuri ntabwo nanze gukurikira amarangamutima yawe, nanze gukurikira ibintu byari byose, nanze kujyanwa n'imiyaga, ariko ngewe ndashaka kuhagarara, ndashaka kuba straight forward, ndashaka kugenda n'Imana, ndashaka kugenda n'Imana. Sinshaka kugenda n'ibintu byose. Uriya muntu Imana imuha amahoro kandi iramwizeye. Imana yifuza abantu bahagaze neza, bakizera Imana. Izera Imana ugume mu byo wiyemeje, mu kwizera Uwiteka. Imana avuga ngo twizere Imana. Et foi en Dieu. Kwizera Imana ni icyemezo, c'est un choix. Kwizera Imana c'est un choix. C'est un choix que nous faisons. Ni icyemezo tufata. Ndakubiza gutya, kwizera Imana ni icyemezo tufata. Ni icyemezo ufata, niyemeje kwizera Imana. Kuko nanze kwizera ibyo bambwira, nanze kwizera ibyo mbona, nanze kwizera ibyo numva, nuko umubiri wanjye nta mbaraga, ndacitse intege, ndi kumva umuriro, ndi kumva ngurwaye, ariko ntabwo nizera urwaye, nizera Imana. Nubwo nta mafaranga afite, bigaragara nta mafaranga afite, ariko nizeye Imana. Ni kubera ko nizeye Imana ifite amafaranga, ejo Imana izampa ibyo nkeneye. Amen. Foi en Dieu. Kwizera Imana ni kuhitamo kwacu, c'est un choix, it's a choice. Ni icyemezo dufata. C'est un choix que nous faisons, ne pas obéir au doute. Ni icyemezo dufata yo kutizera ibituma byose, amajwi yose atuma dushidikana. Ni icyemezo dufata yo kudakurikiza amarangamutima yacu. Ni icyemezo dufata yo kudakurikiza imitekerereze yacu, nos raisonnements. Et surtout, ce que nous voyons. Ni icyemezo dufata yo kudakurikiza ibyo tubona, ariko ukizera Imana yawe. Kuko kenshi ibyo tubona bihabanye n'ibyo Uwiteka avuga. Kenshi ibyo tubona, Satani niyo kunda kuyura, kuko ano mwisi ayobora ibintu tubona, akayobora ibyo kubona, ukabona ukajya kwiriba mu ndorerwamo muri mirwaro, ukasanga ana mikanyatege kuzanga Mana we, ukabona imvi ndavuye we, ndashaje we, imyaka iragiye, sindakora ubukwe, nagiye. Bira byose Satani abizana kugira ngo utange gushirikana. Ariko nuizere ibyo ubona, fais abstraction de tout ce que tu vois. Toi, wowe izera Imana. Nubwo bimeze nabi, uko bisa kose, wowe izera Imana. Bise neza, bise nabi, izera Imana. Ube umusazi, abantu bakwita umusazi, babona ijuru ari ijimye, imvura irashaka kugwa. Abantu bose barabona imvura irashaka kugwa. C'est sombre, il va pleuvoir. Ariko bavuga ngo ntabwo imvura igwa, kuko ngiye nizeye Imana. Sometimes kwizera Imana nimeze nk'umusazi, na nicyo Imana ishaka. Irebe kwizera kwacu, kuko igihe Imana yavuze Imana iravuga. Amen. Ariko uyu munsi abantu turashaka kwizera, turashaka kuba tuwa silence. Uyu munsi abantu bashaka ikimenyetso kimbwira ko uzabikora. Abantu turashaka batuye garanti. Uwiteka ntabwo aguha garanti ya kubona ijambo rye. Garanti ya kubona ijambo rye, garanti ya kubona imbaraga ze, garanti ya kubona urebe gusa ibyo yaremye ku ruhande rwawe. Twasanze Uwiteka aremye, twese twaje mu isi, twasanze Uwiteka aremye isi nziza yuzuye ibintu byiza cyane. Bira ntabwo byagufasha
komeza kwizera Imana. Reka twizere Imana. Ndangiza kubara 13 umurongo wa 19. Nombre 13 verset 19. N'igihugu batuyemo yuko ari cyiza cyangwa ari kibi, n'imidugudu batuyemo uko imeze, yuko itagoteshejwe inkike z'amabuye cyangwa zigoteshejwe. Amen. Attendez une minute. 13 verset 9. Nous sommes encore 13 verset 9. Mu muryango wa Benyamini hatumwa Ok, murongo nashatse gusoma nawe naranzita nabi. Murongo nashaka gusoma ngo Uwiteka ntabwo ari umwana w'umuntu kugira ngo abeshe cyangwa se 23:19. 23:19. Uwiteka ntabwo si umwana w'umuntu kugira ngo abeshe cyangwa se. Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora ntizabikora, ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza. Amen. Nombre 23 verset 2. Uwiteka si umwana w'umuntu kugira ngo abeshe, icyo yavuze iragikora. Wowe wizera Imana, na niyo mpamvu tugomba kwizera Imana. Na niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mwizere Imana. Ngewe nari kuba Yesu, ngewe nari kubwira ngo nyizere, ntabwo muzi, ntabwo mwabonye ndi kuzura abapfuye, ntabwo mwabonye ndi gukora ibitangaza. Abigishwa mu munyizere ngewe, ariko si uko Yesu arabwiye. Yesu aramwizera Imana kuko Uwiteka icyo yavuze aragikora. Amen. Reka nange nakubwira uyu munsi izera Imana, uko bisa kose izera Imana. Sinzi ibyo bakubwiye, sinzi ibyo ubona mbere yawe, sinzi uko bisa, sinzi uko bimeze, sinshaka no kubimenya, ariko icyo nshaka kubwira gusa, icyo nshaka kumenya ni kimwe gusa, no kugushikaza izera Imana. Je te défie, fais et foi en Dieu. Et foi en Dieu. Trust and believe in God. Nuizere ubwenge bwawe. Ubwenge bwawe ni iki? Imbaraga zawe ni iki? Izere Imana. Amina. Wizere Imana ntabwo azakorwa n'isoni. Imana izakubwira neza. Imana izakutabara. Reka dusenge. Mana, turashima izina ryawe kubw'ijambo ryawe. Tukuragije imitima yacu Mwami. Ari byinshi tuhura nabyo, circonstances nyinshi cyane ituma Mwami tutangira gushidikana, ibibazo byinshi, amajwi menshi, ibyo tubona Mwami biri ku ruhande rwacu, ibyo batubwira, ibyo tumva, Mana, experience ubuzima bwacu, Mana, ibyabaye mu buzima bwa passé yacu, ibintu byinshi Mwami, amajwi ni menshi, n'ibyo tubona ni byinshi. Ariko Mana, udufashe tukwizere. Mwuka wari udufashe tukwizere. Turifuza kwizera ijambo ryawe, turifuza kukwizera icyo wavuze. Gira icyo ubwira muvandimwe wanjye, gira icyo ubwira mushiki wanjye, gira icyo ubwira umusaza wanjye, Mwami, uri muntu mwana, gira icyo umubwira Mwami. Mana, ugire ugahumurize imitima yacu, gira icyo utubwira Mwami, kugira ngo kwizera kwacu gushikame ku ijambo ryawe. Utuganirize. Sinzi icyo umuvandimwe wanjye ari guca mu Mwami, ariko Mana, uyu munsi namusabira gukomera muri wowe. Wagize intege Mwami, reka umuremewe izindi mbaraga. Mwuka wawe umureme izindi mbaraga. Nubwo ibiri ku ruhande ibimukikije byose bisa nabi, birijimye, inzira zirafunze, ibintu byose Mwami, ariko rema byiringiro umutima wawe Mwami. Akwizere, reka tukwizere wowe nyine gusa, wowe uvuga nawe kuvuguruza, kuko ntabwo uri umwana w'umuntu ngo ubeshe cyangwa se wisubiraho Mwami. Turashima izina ryawe, ugira neza. Rema kwizera imitima yacu, utubwire neza. Saba icyumuro kiza ku bana bawe, utugendere udufashe. Icyumuro gitangaje, baradufungurira natwe Mwami urusengero, ukomeze kutugendera kudufasha Mwami. Saba umugisha bumva iyi video yose Mwami, ubagire neza. Mana, ikiganza cyawe, uramura ikiganza cyawe cy'ubugenge mu buzima bwawe, ubagendere kandi batangaze. Mu izina rya Yesu Kristo Imana yacu dusenze. Amen. Imana ibahe umugisha, murakoze kandi mugumire amahoro Uwiteka mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze.